Yesu ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe nongere ngushimire kufata umwanya mu ijambo ry'Imana ni umunsi utazasubira inyuma ni amahirwe Imana ibiduhaye kugira ngo tubeho mu migambi yayo dusohoze icy'Imana ishaka yo Kristo ari mu buzima bwacu ibintu bikwiriye guhinduka ukwiriye kubaho nkubereyeho uwakuguze amaraso ukiri uwawe ngo wigenge iyo tumuhamagara mu buzima bwacu ngo ngwino ube umwami ngwino ube umukiza nicyo biba bisobanuye umwami wawe ategeka ubuzima bwawe agenga ubuzima bwawe ntabwo wamugira umwami nurangiza ngo wikorere ibyo ushaka kandi ikindi kintu kiza ntabwo ajya duhamagara mu rugendo atagendanyemo natwe arahari kugira ngo adushoboze turimo turasoma mu gitabo cy'imigani tugeze ku gice cyaho cya munani ngo ubwenge yongera guhugura ngo ntimwumva ko bwenge ashyire juru akarangurura ijwi ry'ubuhanga ahagaze mu mpinga z'imisozi mu mahuriro y'inzira mu marembo no mu miharuro y'umurwa ashyire juru ari mu bikingi by'amarembo ati yemwe bagabo nimwe mpamagara n'abana b'abantu n'ibijwi ryanjye ribwira yemwe mwanjije imwe nimujijuke namwe mwabapfumwe mugira umutima usobanukiwe nimwumve ngiye kuvuga ibikomeye kandi umunwa wanjye ndawubumburira kuvuga ibitunganye kuko akanwa kanjye kaza kuvuga ukuri kandi gukiranirwa ari ikizira kuri njye ikintu gitoya navuga yaba mu migani yaba no mu ijambo ry'Imana muri rusange iteka wumva kenshi ribwira abagabo cyangwa se ribwira abasore cyangwa se ribwira bene data ntabwo Imana yibeshye ntabwo umwuka wera yibeshye umugabo uhagaze mu nshingano yatuma abana n'umugore bagenda neza kandi Satani ibyo bintu arabizi niyo mpamvu kubita umutwe kugira ngo none akore icyo ashaka mu muryango ndabiza amagambo ya Bibiliya mvuga nkurikije ibyo mbona ahantu mu biterane he na he akenshi bitegwa amatwi n'abagore abagore nibo byitabira bwa mbere inshuro nyinshi baba ari benshi kurusha abagabo ariko mu by'ukuri Imana yari ibizi ko umugabo nayubaha niyo mpamvu amagambo menshi abwirwa abagabo umugabo nayubaha umugabo nagwiza ijambo ry'Imana mu mutima we n'abandi bo munsi mu rugo rwe bizagenda neza abagabo rero mwaba bakeya mushobora kunyumva nagira nkubwire ngo ufite inshingano ikomeye yo guhagararira Imana mu rugo rwawe mu muryango wawe uko wubaha Imana bizagira ingaruka nziza zirambye zikomeye ku muryango wawe ndetse n'abandi bose bagufata nk'icyitegererezo ese ni ku mudamu we ntacyabwirwa ese ni ku mukobwa we ntacyabwirwa nawe arakibwirwa ariko Imana ntiyabicuritse ntiyabanje umugore ngo ikurikize nk'umugabo Imana yabanje umugabo ikamugira umutwe w'umuryango yarize ikirimo gukora kandi umwanzi nawe urwanya abagabo kugira ngo batite ku by'Imana mumve bidakenewe nawe azi icyo arimo gukora hitamo rero hitamo gukurikira iby'umuremyi wawe yaguhaye nk'inshingano nuzubaha hazabaho impinduka zikomeye reka dukomeze ku murongo wa munani ngo amagambo yo mu kanwa kanjye yose nakiranuka nta buriganya uyu ni bwenge ndimo kuvuga hepfo mbese tugiye tubona n'ibintu bitwereka ko ari Kristo ngo amagambo yo mu kanwa kanjye yose nakiranuka nta buriganya cyangwa ubugoryi buyabamo asobanukira ujijutse kandi atunganira ababonye ubwenge aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha mushaka ubwenge kuburutisha izahabu nziza kuko ubwenge buruta amabuye ya marijani kandi mu bintu byifuzwa byose nta gihwanye nabwo njyewe bwenge nagize umurava aho ubuturo bwanjye mfite ubwenge bwo kugenzura mwumve bwenge uburyo ari mwiza ngo asobanukira ujijutse amagambo yaduha asobanukira ujijutse kandi atunganira ababonye ubwenge aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha mushaka ubwenge kurutisha izahabu nziza bibiliya irabizi cyangwa ijambo ry'Imana irabizi ko nta muntu n'umutifuza ifeza nta muntu n'umutifuza amafaranga kandi inshuro nyinshi ku bantu baciye akenge twese tubishakana umwete kereka iyo umuntu ubuzima bwe bwahungabanyijwe cyane nibwo yumva ibintu byinshi ngo nta kintu bimubwiye ariko abandi bafite ubwenge buri sound bumeze neza bose bifuza gushaka ubutunzi kandi ni nabizima ariko arimo aratugira inama ngo nidushake ijambo ry'Imana nidushake ubwenge kuruta uko dushaka ifeza ubwenge bw'Imana ngo kuko ubwenge buruta amabuye yose y'igiciro agaciro ngo mu bintu byifuzwa byose nta gihwanye nabwo kuko kubera iki ushobora kugira ifeza ukabura ubwenge feza ntizigumeho zikakwicaho kugira ngo zikugirire neza zikakwambura ubuzima aho kugira ngo zigirire umumaro benshi dukomeje kuri 13 ngo kubaho uwiteka ni ukwanga ibibi ubwibone n'agasuzuguro n'inzira y'ibibi n'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga ni njye ngira inama no kumenya gutunganya ni njye muhanga kandi mfite n'ububasha ni njye wimika abami ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera ni njye uha abatware gutwara n'imfura nazo ndetse n'abacamanza bo mu isi bose kuba witeka no kwanga ibibi ariko akomeza hepfo avuga ngo ni njye nyiri inama no kumenya gutunganya ni njye uha umuhanga kandi mfite n'ububasha ninjye muhanga kandi mfite n'ububasha ninjye wimika abami ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera iyo ibintu tumenye ko Imana ari ishyiraho igakuraho
ko ariyo yimika igakuraho akaba yitanga ubutware no gutwara n'imfura zo mwisi n'abacamanzo mwisi bose ngo bugashyirwaho nayo. Ibi bidutera kutabyigana tugirira nabi abantu bari mu myanya twifuza kujyamo, tumenya ko Uwiteka ari utanga umugisha. Ariko nubwo Uwiteka ari utanga umugisha, ntitunebwa, ntitureka kwiga ibyo tugomba kwiga, ntitureka gutunganya ubwenge bwacu, ntitureka gutunganya ingeso zacu ngo buriya ngo Uwiteka ngo azabidushyiraho ngo uhashakiye. Oya, Uwiteka ni koko akora uko ashaka akabigenza neza, ariko nawe ujye uba umuntu witeguye ubereho Imana. Imana ikora ibintu mu buryo bunogeje, Imana ikora ibintu neza, nta mpamvu wowe wabihanjarika, nta mpamvu utabyitaho, kandi Imana ifitanye umugambi n'ubuzima bwawe. Icyakora kumenya neza ko Imana ari ishyira igakuraho bizakurinda gusunikana n'abantu, kandi bizakumenyesha ko umugisha Imana itanga nta muntu wawukwambura, bizanakubwira yuko itawuguhaye nta muntu wabasha kuguha, bizatera amahoro menshi mu mutima wawe. Ngo nkunda bankunda kuri 17, nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona, ubukire n'icyubahiro biri iwanjye kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Imbuto zanjye ziruta izahabu, ni ukuri ziruta izahabu nziza, kandi indamu yanjye iruta ifeza y'indobanure. Ngendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera, kugira ngo ntungishe abankunda nuzuze ububiko bwabo. Hano hantu haba amagambo meza dukunda kuyasengeramo, rwose aranejeje. Nkunda bankunda kandi abanshakana umwete barambona, uko ni ukuri. Imana yacu itishakanye umwete turayibona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye, nta muntu utabishaka ibi bintu. Ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo byose biriwe, ariko ntufate ubukire ngo ufate icyubahiro hanyuma ubutunzi buhoraho uhoraho ntekereza ko atari ubushira, ntabwo ari ubwahano ku isi, ngo no gukiranuka byo ubishyire ku ruhande. Byose biradukwiriye, byose biratubereye, kandi byose Data arabifite. Ngo imbuto zanjye ziruta izahabu, ni ukuri ziruta izahabu nziza, kandi indamu yanjye iruta ifeza y'indobanure. Ngendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera, kugira ngo ntungishe abankunda nuzuze ububiko bwabo. Uzi ko Imana irimo itungisha abayikunda, iba irimo isohoza gukiranuka kwayo. Ibi bintu biraryoshye. Imana yacu ni iyo kwizerwa. Dukomeje hepfo gatoya kuri 22, ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye, ataragira icyo arema, uhereye kera kose narimitswe, uhereye mbere na mbere isi itararemwa, ikuzimu hatarabaho naragaragajwe, amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka, imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe, yari itararema isi no mu bweru n'umukungu w'isi utaratumuka, igihe yaringanije amajuru nari mpari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomereje ijuru hejuru no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahaye inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro zizi. Icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo. Umuntu ko asomye rwose mu buryo busanzwe yakumva ko ahantu havuga Kristo, isi itararemwa ibintu byose bitarabaho yarahari, use ninde, ni Kristo. Akongera akavuga ngo icyo gihe nari kumwe nayo ni umukozi w'umuhanga, kandi umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo. Biratwereka rwose ko ari Kristo, nta wundi muntu wari uhari, nta wundi muntu uhoraho, ahubwo ni Kristo. Dukomeje hepfo gato kuri 31, ngo nkishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo, kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu. Twumva neza ko havuga Kristo, ibinezeza bye byari ukubana n'abantu. Uzi ko Imana yishimira kuba hamwe natwe, uzi ko Imana itishimira kuba hamwe natwe gusa mu materaniro y'abera cyangwa turi kumwe na bene Data. Imana yishimiye no kuba imbere muri twebwe. Ubwo n'ubutunzi ntagereranywa, uwo ni umugisha utabasha kurondora. Ngo nuko rero bana banjye nimunyumvire, kuko hahirwa abakomeza inzira zanjye, mwumve ibyo mbahugura, mugire ubwenge ntimubwange. Hahirwa umuntu unyumvira akaba amaso mu marembo yanjye, iminsi yose agategereza ku nkomo z'imiryango yanjye, kuko umbonye wese ababonye ubugingo kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Ariko uncumuraho abayononye ubugingo bwe, abanyanga bose baba bakunze urupfu. Ibi turabyibwira, umbonye ababonye ubugingo. Ibyo byose ntabwo bavuga umwami usanzwe, ntabwo bavuga abavuga butumwa, kuko twese nta bugingo dutanga, ariko ubonye Kristo aba abonye ubugingo kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Imana iguha umugisha, Imana ikugwirize ubwenge n'inyota byo kwifuza ijambo ry'Imana kugira ngo urishyire mu bikorwa mu buzima bwawe, uhinduke umuntu Imana inezerewe kubona imigenzereze ye. Imana iradukunda, ariko ishobora kutanezererwa imigenzereze yanjye cyangwa se yawe, ariko ubuzima bwawe uko buhindurwa n'ijambo ry'Imana, bwaba ubuzima bunejeje Imana, kandi bwaba ubuzima Imana yakoresha kugira ngo imurikire abandi uko ibintu bigenda hano mu isi, uko abubaha Imana babaho. Urakoze kugira umunsi mwiza, urakoze kuba mu ijambo ry'Imana.